Nayashakiye he? Njye nayashakiye. Noneho hano hajya hanyura n'abantu, ntabwo nyasiga aya mafaranga kuko agiye he? Amafaranga agiye hehe? Amafaranga yewe uko ndayabuze. Siko, siko mugabo. Mwana karame. Siko, siko. We. Uri guhiga iki? Ndi guhiga amafaranga. Uri kugira ute? Amafaranga. Wayataye? Ese we, wari ugiye kugura inka? Eh? Wari ugiye kugura inka? Oya. Wari ugiye kugura iki? Nari mfite amafaranga, ndayabuze. Ese uyataye? Ese undi ba ntayo mbona? Amafaranga, ayiwe, ayiwe, nayabuze, nayabuze, ndayabuze. Ese umugore ararya iki? None se yari ari mu isoko? Oya, nari nyafite mu ntoki, ndayabuze. Mwebwe bagabo mubaye iki? Ndi gufasha uyu muvandimwe, ndi gufasha uyu muvandimwe yataye amafaranga. God have mercy. Amafaranga, uzi amafaranga ni menshi. Buze amafaranga, buze amafaranga. Cyangwa yaguye. Buze amafaranga 20. Reka mbwire, reka mbwire, reka mbwire, ngenda kubwira, Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, bibaha power, bibaha imbaraga. God have mercy upon us. Ni igiceri cya 20.